bakubona kenshi mu businzi bukabije kandi turi kubona none utari mu businzi bukabije. Nta businzi bukabije. Ni wa wundi butuma wangenda nyine kujya bivuga. Tutaravo. Tutsi w'u Rwanda. Emmanuel Kazungu. Oya. Ibyo bireke. Ari amazina adakinishwa. Amazina yo muri quartier. Atagomba kugereranywa n'ayandi yose abonetse. Ariko Emmanuel ryo uraryemera. Ndaryemera. Amakuru y'iminsi rero. Kazungu ni dangerega. Amakuru y'iminsi ni meza. So kujya tuza kugaruka aho ndagira ngo nyine tubwire abantu tujye tubibwira gake gake. Ubanze umperereze mugenzi wawe nawe yibwire nyine abadukurikiye kugira ngo kigano kize kuza kugenda neza cyane. Pato turakwakira kuri Tubane Neza TV show. Murakoze neza kunyakira nibwo bwa mbere. Amazina yanjye ni Umusamariya. Benshi banzi kuri Nyagiso. Murakoze kunyakira. Nyagiso rero abantu benshi ntibajye bakubona. Ntago ari Nyagiso. Nyagiso rero ariko kuvuga Nyagiso na Nyagise ngira ngo hari n'abantu niba atari ibi byarashobora ko ari muri na mukuru kuko usanga abantu benshi babona hamwe ari Nyagiso abandi ngo Nyagise nubwo nenda tureruka kumubona ariko ntekereza ko amashuri yararangije. Icyo yakubwiye ni Nyagiso kandi ni Nyagiso. Epana Nyagiso. Ubwo rero benshi tuvuga Nyagiso. Yoga bajye bayikura. Bajye babanza bayikure. Nihe mpamvu ituma utagaragara mu bitangazamakuru cyane? Ndagaragara ahubwo wenda abantu bashaka ko ngaragara nk'umunyamakuru kandi sindi umunyamakuru. Ariko ndagaragara kabisa. Ariko kubona cyane rega cyane abantu urabona hari ababa bimeze nk'aho ariko kazi kawo. Nk'abo ba Jihadi. Abandi bose wenda tuvuge bayaka kwabona bimeze nk'aho ariko kazi kabo ariko nje ntago ariko kazi kanye igihe bikeneye ndagaragara nka mitsutsu yamaye ubutumire ntago nahabura ndagaragara n'undi wese iyo bikenewe ariko ntago ugomba guhora mu bitangazamakuru n'icyo uje kuvuga. Ukoze hasi unyibutsa ibuye uvuze umuntu bita Jihadi ariko muri iyi minsi nabonye nyine social media nawe zimumereye nabi. Ese weho video ya Jihadi igeze kugeraho? Zimumereye nabi cyangwa zimereye nabi ahubwo? Zimumereye nabi yabarwaye cyangwa ari ahubwo zimereye nabi ari kuzikuramo amafaranga ameze neza. Ntabwo zimumereye nabi ahubwo zimereye nabi. Warumbajije video yigeze kugeraho? Video nje ntago yangeze ariko nabonye amafoto. Wabonye amafoto? Nabonye amafoto. Nk'icyamamare nicyo uvuga kubona wenda ubwambure bw'icyamamare mugenzi wawe bwajya hanze. Ese birakwiye ku ruhande rwawe urabivuga iki? Ntago bikwiye. Ntago bikwiye rwose biriya. Nkuko nanjye nakifuza ko bwanjye bujyanze nawe ntago nabimwifuriza ntago babikwiye ariko ibi bintu byagihanze biba byagihanze nyine abantu babivugaho. Yego cyane ko turi muri showbiz iyo winjiye muri showbiz ukabicyamamare ubuzima ni wari ufite 100%, 70% bita byose bijya hanze. Ubuzima bwite bugasigara ari 30%. Rero ugomba kubyakira biriya nyine. Tukiri kuri projet zawe heruka gukomoza ku Musamariya ariko hari filimi ruhererekana urimo kudokorera mu minsi yashize. Abantu benshi twagiye tubona comment z'uko yagiye ihagarara ikongera igakora ikongera igahagarara. Ese umubiterwa niki? Filime buriya cyane nk'izo z'uruhererekane tuvuge niba umuntu avuze ngo agwa episode 100 ari abantu bamwe badahinduka ziba zigoye. Urugero abantu ku ruganda rwa sinema rumeze ntago ari nk'inganda zindi zo muri Amerika cyangwa muri Nigeria usanga akazi kari filime gusa cyangwa umuntu akaba yakwishyura akubwira ati genza akubonera cyose nzahita nkubona ukina. Abantu bakina rero mu ruganda rwacu bafite ibindi bintu bakora. Rero gufata abantu tuvuge niba serimo abantu 20 badahinduka ufata ukabahuriza ku munsi umwe ukabahuriza hari ababa baragiye hanze hari abavamo guhindura story niba wari warayipanze ni utuntu n'utwo tugenda dukoma umuntu mu nkokora ugasanga nibwo uyibona agashira kimwe utayibona ukongera ukayibona ariko filimi hari nago nayibima. Filimi hari nago wayimana urayitanga mu gitabonetse bakiyangana bakareba ibihari. Yego. None ubwo ngubwo abantu barakurikiranye nk'ira season bakayikunda. Ubutumwa twabahereza nuko ibizahinduka mugakora indi cyangwa se haba hari amahirwe yo kuba mwashaka basimbura abo ngabo bagiye bavamo cyangwa se no gukemura izo mbogamizi kuko n'ubundi ukora projet ubizi neza kuzahura n'imbogamizi. Ariko n'ubundi bakurwana izo mbogamizi bakomeza kudushinja ko ngo dukora filime zimeze nk'ibihinde ngo zitegeze zirangira ariko twe tugendera mu byabakuru bacu batubanjirije. Nje niba narakuze nzi se buri
bikamara nkabona barantumiye ngo ngwino twizize imyaka 10 ya seri isohoka buri munsi natwe niko tugomba kugendera ariko abantu iyo filime igezaho igomba kurangirira irangiza iyo abantu bayirambiwe ukabona wongeramo uburyohe utabona bayikunze ukayirangiza ugakora n'izindi ko si filime imwe rero abantu ntibagire ngo bazayibura iracyahari rwose nibiba ngombwa izajya isohoka cyane ko iranasohoka ntekereza ko umuntu bita Aisha ari umwe muri product zawe cyangwa se nk'umuntu wagaragaye akabrandingirwa kuri Nyagiso Comedy yego ariko nawe ari mu bantu bamaje gukura muri comedy ngira ngo hari ntago abonekamo kenshi gashoboka ese imbogamizi nuko wenda yabonye akazi kenshi nuko wenda imikoranire ya umuntu waracukije nicyo wavuga kuri Aisha nk'umwagitere ushobora kuvuga uti ntewe ishema nuko nazamuye umuntu w'umukobwa kandi noneho akaba ameze neza umwagitrice sorry yego icyo namuvugaho namuha courage kandi nkamubwira ko ibyiza biri imbere so rero kuvuga ngo ntago ngo akigaragara cyane wenda ibyo ari byo byose buriya no mu makreba akomeye nk'aba ba Cristiano hari nka match batamukinisha bakavuga ati tumubike wenda Champions League y'icyumweru gitaha nyine umuntu yamaze kuba mukuru aza mu bintu bikenewe nyine ntago abakijya mu bintu byose cyangwa iki ariko turacyari kumwe kandi n'ubundi Imana mu gihe kibishatse n'utuzaba turi kumwe kandi n'ikindi ndamwifuriza iterambere mu bindi byose arimo kuko ni umuntu tubanye neza akunda gukora ikintu bita ama-host bimenyere nko guhostinga mu kabari mu tubari mu tubyiniro ariko ntago ujya ubasha kuba wenda uri mu bantu bitabira zira host ahubwo we nujya uzitabira oya ngenda zitabira wereka ama video ndi yose kuko impamvu nkubajije wereka ama video ndi oya video nishobora kuba aracenga rimwe wigendera okay uzitabiriye vuba ariko nanone nta gihe kigeraho cyo kuba utafasha umuntu nta gihe kigeraho ariko nkuko bivuze abona niba tuvuge hosting inshuro 3 mu cyumweru ntabwo izo nshuro 3 zose ubishoboye wabonekayo ariko mu gihe utabishoboye ukabonekayo rimwe nabyo yego cyane ko nawe hari nizo bamuhaye n'amafaranga ntazi kubera ko ubona afite igihe gitoya ntabwo rero wajya uboneka ahantu hose icyarimwe biragoye ariko aho nshoboye njyayo rwose ubucuti bwawe na Patino urabuvugaho iki ubucuti bwanjye cyane ku mikoranire mugenzi wawe bita Patino ngira ngo wenda nawe ari mu bantu mushobora kuba mwarakoranye igihe kirekire ariko nanone icyo bita collaboration cyangwa se nkuko nyine abantu bazamuka abantu bashaka kwibaza ngese byagenze gute oya buretse ariko mitsitsi rero turakugeraho kuko mba ngomba kubanza kubareza abantu hari nk'abantu bagiye babona banga zawe na Patino bagakundira collaboration cyane ariko nyuma sinzi impamvu nibanze ku kintu cyo gucuka nuko abantu nyine uko byatangiye wabonaga ari byiza cyane uko bigenda bikura ahubwo aribwo mwabonye amafaranga mwakwiye gukora ibindi bintu birenze ugasanga nyine buri wese ari kwihugiraho nicyo bivugaho sibyo byiza se kwihugiraho cyane ko umuntu avuka ari umwe nibyo byiza kwihugiraho kabisa cyane ko muri ubu buzima umuntu avuka ari umwe ugize ikibazo ukigira wenyine kwihugiraho nibyo byiza ntago nyine abantu bakunda collaboration ariko ntago wajya hano ngo uvuge ngo kwihugiraho nibyo byiza ntago wabyanga cyane ko utaba mwanganye uko mwahuye mugakora niko wahura n'undi nawe niko yahura n'undi bagakorana kuba akazi gakomeza niko biba bimeze kabisa hari uburyo noneho ajya akora we no muri film d'action ariko weho nkunda kubona muri comedy cyane yego ese weho ku ruhande rwawe film d'action ushobora kuyitegura ukavuga ati nshobora gukina boro nzahereza abakunzi banjye ariko ari action movie cyangwa weho special no kuvuga ngo nkora muri comedy gusa wenda nizo drama ariko ntago ndibuze kuza kujya muri action cyane na action ndazikora ariko nkeya urugero rwa film wagaragaye ibyo ari byo byose buriya The Hero action niyo yatangiyemo cyane ahubwo we munyamakuru ntabwo wabanje gucukumbura oya mba nacukumbuye ariko mba mbariza abantu umunyamakuru nta makuru ufite twe tubaza ibyo tuzi nibyo ngibyo agakwiye kuba ubizi ariko ntabwo wamenya byose nawe niyo mpamvu wambwira ubu nabaza action zirimo nazo zatangiye cyane ariko action ntabwo ariyo speciality yanjye nkuko nashobora kuvuga ngo muzosi akora action gutya cyane ko buriya iranahenda rega ibintu byose abantu bavuga
bakavuga ati ko tukubona wenda urugero ko tukubona udakinisha amamodoka udakinisha umuntu wese afite amafaranga nta kintu atakora ntabwo ari uko turi abanebwe ntabwo ari uko bibera iki ahubwo hazamo bije nayo si ukubera ko tutaba tuyifite ahubwo iyo bije nuyishyira muzayigaruza hari amafilme menshi tuba twarakoze na mix tudore nguyu warayakoze ariko ukabona icyo washoyemo nticyagarutse kandi wagerageje gushoramo so rero abantu rimwe na rimwe bajya batwumva action ndazikora ariko ntabwo ariyo specialite yanjye yabaye ngombwa ndazikora twebwe undi dukora ibyinjiza ibyinjiza turabikora kandi ibyinjiza nibyo abantu bakunda kuko nibyo baba badusabye bakabireba tukinjiza yego tukiri aho ngaho ugiye guhagarara abashoramari bose bashora muri sinema uyu mwanya none uri gukomeza kuvuga ngo tukirangana naganga tukiri aho ngaho ndagira ngo uhite uhagararira abashoramari bose bashora muri sinema nyarwanda ubona ari iyihe mpamvu mwese muba muri kuri target ya YouTube mudashobora kuvuga ngo wenda yego hari n'abandi bakoreza zijya mu mafestival ariko nyine abamamaye cyane abafite izina rizwi cyane muri popularity nyarwanda kubera iki mwibanda gukora YouTube gusa ntimunatekereze kuba mwakorera wenda nayo mafestival nuko YouTube ari bwo buryo bworoshye bucururizwa bishatse kuvuga ngo mutinya gushora amafaranga kuko mubona ko YouTube amafaranga iri bubasubize ari make bitandukanye nuko wakora film uvuga ngo nzajyana muri festival nitwara igikombe cyo no kuzakuba icuro 20 ikibazo ni cy'abagenerwa bikorwa cyangwa ikibazo ni cy'abashoramari ikibazo ni cya system uriyegereza mikoro ikibazo ni cya system ihari yego ni cya system ihari ko ntabwo abanyarwanda bariyumvamo ko niba umuntu akora ibintu byiza mbo ikibazo kiri ahantu agera kuri hatatu icyambere ni system imyumvire y'abantu ikindi ni kuri twebwe dutanga product ntago dutanga product zujuje ubuziranenge ku buryo wakumve ku muntu ngayigure ikindi kiraza ku bantu abantu nabo ntago biyumvamo ko umuntu ashobora gukora ikintu niba ugishaka ukaba wakigura wumva ko ibintu bikomeza kuba ari iby'ubuntu niyo mpamvu uburyo bworoshye ari ubwo kuri YouTube gushyiraho umuntu akagura mega akishyura MTN bikarangira ubundi bikarangira yego so reka tugaruke kuri mitutso gatoya twe tuguha agahenge ndagaruka nkubaza ikibazo kigira ngo urabona hakurwa iki bwo bitekerezaho twigarukire kuri mitutso ntabwo bugomba kuva mu mwandiko gute se nangiye kwihagurukira hari abantu baba muri filime bita abafigira urabazi anyuramo ntabwo mbazi ntabwo rero we bari babaye uwo muntu kubera ko ubwo ndabamenye nawe nzabamenya nyine abafigira mitutso bimeze bite se fresh kabisa ngira ngo nawe uri umushoramari ntabwo turi buze kuza kujya kure y'ibyo mugenzi wawe yajyasubiza n'ibyo nshoramo none se duhere kuri icyo kibazo ubona ari iki kibura kugira ngo abanyarwanda mu bakubite karite niba ari imodoka uyitwike pana bya bindi twamuwe kandi yarahiye uyitwike tuvuga ngo muri banka twayibonye igurumana turazimye wari uhari ese gushya amapine rero ntabwo turi abahinde twebwe dukora ibintu bya nyabyo ntabwo urakurikirana sinabyaye se sinabyaye yuje miliyoni ibyo kuba yaruje miliyoni byo tubireke ahubwo wigeze uyikurikirana ngo urebe cyangwa ngo uze kuri tele ariko ni montage uretse gato montage se hari amakamyo yarari afata soroba akamujugunya mu kirere nk'abahinde hariya niba ari akaguru nukugakubita niba ari ukuvunika nukujya kwa muganga uri kubyumva uriya wabibaza abo bantu ndi kukubwira uri kubyumva neza wabibaza abo bantu ndi kukubwira wabibaza ba mugande bande twebwe dukora ibintu biririyo none se ubona habura iki mu Rwanda ngo natwe tugira abo bantu niba ari iyo kamyo guterura muziki igomba guterura umuntu wenda mwishyira hamwe mukore wenda nk'agashyira hamwe bahoze bakubwira mwishyira hamwe nk'abakomediye wenda nk'umunani cyangwa se abakinnyi ba filime iyo mashini muyitumizi ihagere bajye bayikodesha nk'uko yabikubwiye action ntago ari ibintu byacu cyane kandi ibyo bikenerwa muri action rero twebwe niba twebwe sinzi niba ngira ngo yanabigusobanuriye twebwe navuga ko komedi ntago wasabamo ibyo biboro ngo urazanamo ngo imashini iterura umuntu ngo urazanamo ibiki n'ibiki ngo urazanamo ngo utwika imodoka uzi gutwika imodoka ni komedi
utwitse imodoka miliyoni 20 ukagira views zitaguha n'ibihumbi 10 biba atari ikibazo nta mibare so rero reka twebwe abantu bajye babyumva neza twiteguye gushora amafaranga yose uko angana kose ariko igihe tubona twayagaruza mu gihe tubona twayagaruza mu mumazi hari amaproje yagiye akora ariko akabona feedback ntago bihura ukabona kwihagarara mu muhanda ukibaraguza ukabona birahura nibyo biri guhura kavuga utereka mbe bafatira ngubu nakoze nk'ibiri rasi nabyaye cyambere yansabaga abantu benshi abantu uri kubyumva kubategera bakeneye kurya bakeneye guhembwa kubategera ibiki guhembwa ibiki uri kumva ugasanga nta na kimwe cya kabiri Dubai twajyaga kuyikorera mu ishyamba uri kumva najyaga kuyikorera Ishyorongi urahazi Ishyorongi ndahazi uzamuka ugeze za Kanyinya ureze za Kanyinya hano muri amashyamba yo hirya uri kumva so rero hari ibintu byinshi nyine ukareba ayo matike izo modoka zitwara abo bantu uri kumva ugasanga na views mwabonye nyine ni insazi rero nkuko yakubwira ati mu gihe tubona twayagaruza twiteguye gushora ayo mafaranga umuntu bita umusamariya cyangwa se nyagse ni nyagso bambwe ngo nyagi ntago ijyamo nyagso asobanuye iki kuri kariyeri yawe ni kubaza mitutsi nyagso rero namusobanura mu buryo bubiri kuri kariyeri ndetse na mbere ya kariyeri itaragaragara mbere na mbere twa Musamariya navuga ko nagaruka kubera ko turi hano cyangwa se ibi nibyo twacanyemo mbere yuko ibi ngibi bigeramo twabanje kuba abavandimwe abanje no kumfasha urumva ngewe murabizi nari transporter nkora akazi ko gutwara abagenzi urabizi ibyo ngibyo vuga ubumotari niyo mpamvu wambaye n'ikote ntabwo ariyo mpamvu iki ni icyango wacyanawe hari umumotari bwabone kandi buriya n'abamotari mani baranarenze uzasanga ari umumotari wifunze ikote rya danje bro ntabwo ujya ubona abantu barimo barabibona ko turi ku zuba ariko nyine urifubiza yesu bakonje arifa yose ari umumotari ureba uriya mumotari nawe arifubitse ubona atambaye isengeri ntabwo ari ngombwa izuba ahubwo iki ni icyangwe mani ngewe mba navuze ati uraza kubibona nako so rero Umusamariya namusobanuraho mu buryo bubiri nyine twabanje kubana nk'abavandimwe mbere ko ibi ngibi biza yagiye amfasha ibintu byinshi nk'uko nanjye wenda nkuko nanjye hari ibyo namufashije so rero ariko ibyo namufashije ni bike kuruta ibyo yamfashije so rero asobanuye ibintu byinshi hagati aho ngaho nanamushimira kubera ko ngewe ndumva twaramenyanye ngewe n'ubundi ndi uri umumotari umutwara nyine kubyumva aza kubona ko ufite impano oya ntabyo kuvangaza kubona wewe banza umva ibyo nkubwira wikiyongereraho urumva umusaza rero twabanje gukubitanira muri iyo kata uri kumva akajyana n'utuntu tumwe na tumwe amfasha kandi ibiboro bitaranaza ntaranabizamo yes ngeze muri kariyeri wewe buretse mbere yo gukomeza mbere yuko winjira muri kariyeri hari ikiganiro twakoranye nge nawe bwa mbere nkubaza impamvu waforowinguye abantu bose na mama wawe ari mu bwiwe ugasigaza Umusamariya n'umuntu bita Mugande impamvu rero uyu munsi nabahuje yitwa Tina Tina kabisa turaza kuza kumubereka dukomeza ikiganiro no kuvuga ngo tukiri aho ngaho ngene navuze ngo nshaka kuzakubonecanye na Nyagso noneho byandi pana bimwe usanga abantu ashaka no gutwika bimwe nyine byaje muri showbiz ugire amagambo y'ubwenge umumbwiranye mu yo kubwiye abantu handi wari ugeze
impamvu nayo nguhagaritse nuko ne nasabye abantu bansabye yuko nshobora kuzaguzana Nyagiso nawe araza kutubwira uburyo yabyakiriye kwibona ku rubuga we n'undi muntu bita Mugande. Unasobanura se Mugande we nukubera iki nawe ari we muntu wasigaye nawe urimo kugira gute uri gufana we yabyumva na Mugande yabyumva ariko hari abadashobora kubyumva. Uri kubyumva kandi ikindi na followingaga abantu benshi nigeze kujyaho ndabapostinga uko ari babiri nk'abantu bamfashije wabonye ko nananditseho niba wasomye caption neza navuze ngo nyirabayazana w'ibi bintu aho bigeze ni umusamariya ndetse na Mugande ndabashimira cyane by'umwihariko nkomeza nandi magambo yo kubashimira. So rero navuga ko urumva umusamariya ngewe nkinjira muri bino bintu niwe muntu first of all wabimfashijemo wanagira ngo bimubwire nkaho bimubwira live pana kujye kubimbwira kandi turi kubivuga nawe babyumva kugira ngo nyine sinabo bwa mbere nabana nabivuze nagiye mbivuga kenshi cyo gihe nza no kubivamo mbonye za views ruguru mwavugaga uri kubyumva zibura mani bikanga bikanga uri kumva je mani nibyo kimotari nanabivamo nisubirira ibyaro haciye nk'ukwezi musaza aramamagara aramamagara arambwira ati gogwani gutya na gutya ntabwo nabibabwira byose ariko dufite amagambo twavuganye njye narashinze akabari mu rugo n'ubukara hari ubita icyungo kumuvuga mugende babaha agacupa njye bugenda babaha agacupa uri kubyumva bishatse kuvuga ko ubusinzi bukabije n'ubundi watangiye kera ucuruza akabari njyewe nacuruza akabari inspiration niyo yaturutse nashinze akabari sinacuruza akabari ariko nyine inspiration y'ubusinzi bukabije yaturutse ku kabari wigeze kugera ntago ari ibyo inspiration aho yaturutse wenda nzahababwira ikindi gihe ariko mu kindi kiganiro so ariko ndagira ngo wenda umusamariya yaramamagaye ntago nshaka kuza kuvuga neza uburyo mwahuye nshaka turase ku ntego y'icyo umushimiramo kuko n'ubundi byo wari wabivuze mu kiganiro cy'abantu nicyo ngicyo niwe muntu noneho wangaruye mu gakino witwa Kiramani turakorana witwa Nsabi twari twaramenyanye ngira ngo I think abayisha abandi bastari bakomeye bambonaga twari tuziranye ba Kibonke dukorana nyine banzi ariko mbivamo ndajugunya ndikomereza ariko umusaza aza kumamagara igihe kimwe ndumva hari haciyeho nk'amezi nk'abiri arambwira mani ibintu byose waba urimo full stop ihangano uze mubwira imbogamizi singomba kuza kubera ko imbogamizi mfite nizi Kigali nawe urabizi arambwira ati we nguno nzakora uko tubigenza ko yabigenje ntago nabibabwira kano ariko byaciye nanamushimira kano kanya Mugande rero ubutumwa ugenera Mugande utari hano nawe tuzamushaka Mugande ari mu bantu ba mbere nawe wangezeho mu rugo akambwira ati biriya biboro kubona bimeze gutya na gutya wagarutse biriya bintu nitube twaratakaje imbaraga nyine z'ubusa bishatse kuvuga ko uracitse intege bimwe by'abasani yego bakora bagacika intege bakabivamo urugero rwiza rw'umusani wacitse intege ariko ukaza kujya kuri success yego ariko noneho Mugande we arambwira ati biriya bintu mbabarira rwose n'umusamariya urabizi yaraguhamagaye yarabikubwiye uri kumva umusamariya yaraguhamagaye yarabikubwiye ariko rwose yewe Mugande yanaje no mu rugo noneho yaraje ku matike ye aza mu rugo ikibungo abona umuryango wanjye uri kumva akajya nganiriza ayo majoro ndagaruka noneho tunatangira na bino bintu umusamariya warabizi mpamvu nasigaje Mugande na za Biryogo urumva ngewe umusamariya twanamenyanye Mugande we tuziranye 2018 uri kubyumva neza Mugande ni nawe wandabuye boro za Nyagiso ambwa atari komana ari umuji ukora utuntu tumeze gutya na gutya yari umudiskibana Mugande uze kuza nkwereke njya kureba niwe muntu twatangiranye n'ibiki byose wenda tuzabiganiraho ariko nigeze kuba postinga impamvu na frongo y'abantu bose kugira ngo byibura kano kanya abantu nibazajya bahura nabo bajye babaha agaciro nigeze kuba postinga mbashimira sinabona comment nimwe uri kubyumva neza sinabona comment nimwe ibyo bintu ntago bibabaje birababaje kandi wari ubwo ngufrowinga abantu washaka kubyereka abantu so rero niwo mwanzo nafasha no kugira ngo mubyumve neza
sibyo n'umuntu ahita abanza kwibaza se kubera iki why siko bimeze se genda urebe comment ziriho ntabasubije abantu bagomba kubimenya rero bakamenya agaciro k'aba bantu yego nagira ngo ubutanze mikoro gatoya utekereze kuri iri jambo uri buze kuza kunsubiza utekereze ikintu ugiye kuza icyo urasezeranya umusamariya kuko we muri kumwe n'icyo wasezeranya mugande twigarukiye ku musamariya umusamariya ucyumva wenda wagirira umuntu ineza akaba akizirikana ku mutima wawe bumva bimeze gute cyangwa se sangiza abantu ibyishimo byawe mbere na mbere mba numva nishimye ikindi mba numva bintera imbaraga kandi urumva iyo turi hano uvuga ngo niba aje akanshima gutya kuri kamera mu busanzwe barabikoze kera twanabivuganye ahubwo ni nk'abana babwira so rero buriya umuntu nakugira ineza ugizirikana ikindi nawe uharanire kugira ineza utiteguye ngo bazakwitura iki ngo bazakwitura iki kuko ushobora no kugirira umuntu neza uri kumufasha ngo azamuke ntazigera anazamuka ugasanga ibyo bintu wenda nta n'imana bifitemo ariko wowe waramugiriye neza ntabwo bikuye wowe rero ko uzagushima cyangwa uzabura kumugirira neza icyambere ni ukugira ineza iyo ugize neza uyisanga imbere ubundi tukabana mu mahoro kuko ibi byose tuba tuzabisiga kubana mu mahoro nicyo cya mbere tugafatanya tugakora cyane tukiteza imbere tugateza imbere n'imiryango yacu ko buriya umuntu akubaha ari uko abonye iwanyu ukuntu mumeze nabone buriya wowe ushobora kwifunga ukavuga ati uyu munsi niba nafite n'ikintu cyo kwambara ndeka ngume mu rugo meze ariko ababyeyi bawe barumuna bawe bafite ukuntu babayeho kandi umuntu ubabonye ahita abona ishusho yawe so rero duharanire kwiteza imbere tuve mu bintu by'inzangano nicyo nkuye muri ibi ngibi byo gushima nyine kuko iyo umuntu agufashije ntikereke iyo winaniwe ariko ugera kure nawe kimwe nuko nanjye mfite abamfashije nanjye mfite abamfashije kandi nshimira yego so tukiri aho ngaho hari umukobwa bita Keza ngira ngo wenda ashobora kuba akina iwanyu hari bamwe mu rugero natanga rw'umuntu twigeze guhura akaba afite nawe inzozi zo kuba yaba umukinnyi wa filime ntekereza ko icyo gihe twe twamuhaye nimero turamubwira ngo uzavugishe umuntu bita Nyagso nyuma tubona byarabaye tubona murakorana tubona warabyakiriye ni gute weho wiyumvamo iyo umuntu akubwiye ngo mfite impano nshaka kumfasha ababivuga ni benshi kandi ikindi impano ntago uyiyumvamo impano urayerekana ntago uvuga ngo ngiye ngo niyumvamo impano nta namwe urakina nusubwirwa n'iki ko uyifite abantu benshi nyine barabivuga cyane ko buriya iyo umuntu nyine ari kuri na Mitsutsu wenda arabizi iyo kuri platform ufite platform runaka abantu baguhamagara ni benshi hakababuzana ukabona birabananiye hakaba ibintu byinshi nyine abo dushoboye turabafasha abo tudashoboye baganafashirizwa n'ahandi hari nk'umuntu ugenda ukabona ukavuga ati njyewe nahamagaye wenda tuvuge n'urugero nahamagaye Mitsutsu ndamuhamagara yanga kunyitaba ibyo akajya bivuga ko yazamukiye iwanjye ko Mitsutsu atarakwitabye nivuze ko ntago Mitsutsu yazamura abantu bose cyane nanjye sinagufasha abantu bose nkuko nanjye arabona asabye ubufasha bakabunyima ariko simba vewe bari bafite abandi bari gufasha so rero iyo umbwiye ko ufite impano mbona hari umwanya nguha amahirwe nabona hari igisabwa kugira ngo imana ikure tukagikora yego so hari ikibazo rero cyari cyasigaye inyuma nkubwira ngo urabona hakorwa iki kugira ngo za projet twatinye kubera ko kugaruza ari ikibazo kugira ngo tujye tunaganira no ku musozo w'iki kiganiro tunakubohore nagira ngo utubwire weho ubyumva ute nk'umuntu uri muri karere ya sinema kandi uteze kuzayivamo wenda ushobora kuzayivamo ariko ntekereza ko ibintu wubatse ntabwo byo bizavamo bizasibama weho urabona hakorwa iki kugira ngo icyo kintu cyo gihinduke icyakorwa rero public iraza kutwihanganira itegereze igihe tuzaba twumva ko tuzashora tutiteguye gukunguka tutiteguye kunguka mutiteguye kunguka cyangwa mwiteguye kunguka tutiteguye kunguka hari ukuntu uvuga ati njyewe ngiye gushora amafaranga ntago niteguye kunguka ariko ngiye gukora ikintu cyiza ngiha abantu nibabona ko ibyo bintu koko bikwiye ba bantu atari mu Rwanda hanze bazakigura cyangwa se kizanyiza ku rundi rwego ariko urabona twebwe dushora amafaranga twe tumeze nk'abacuruzi ba boutique urangura ibintu by'ibihumbi 20 azi ko mu kwezi agomba kuba bigurisha 30 icuma yafite niko twe dukora icuma ataba yafite akagwa muri manka bishobora no kumwafekta n'ubuzima gasanga inzu niyishyuwe niko twebwe bundi tubayeho rero twe bazatwihangana niba bizafata imyaka 5 niba bizafata 100 bazatwihangana twebwe tubanze twumve turi stable mu buzima ku buryo tuvuga ati nkuko ufata amafaranga ukaya saving ukavuga ati aya mafaranga zasohokana umuryango wanjye
ufata amafaranga uvuga ati amafaranga nzayashora muri projet ntateze kungukamo projet nziza ngenzi ko ari nziza icyo gihe nicyo bazategereza naho ubundi ko dushoboye tunashobojwe n'Imana turabikora tukabaha ama projet ayo dushoboye turayakora kabisa kandi nabo bayakira neza turanabashima ni ikirimo kugenera abafana bawe kugira ngo no muri comment baze wenda kutwarikira n'abashimye kino kiganiro niba ni no kukugarura tuzakugarure icyo nababwira aka kanya ubu mfite ama projet menshi basanzwe bazi hari iyo The Hero hari comedy zisanzwe hari nayo mfite bita Pangayi iri guca ku yindi channel bita Nyakso TV no kuri Nyakso Comedy bakomeze bakore subscribe ibindi bikorwa biracyaza kandi nkomeje kubashimira support atari njye nyine ahubwo n'abagenzi banje bose mukomeza kudushyigikira mukomeza kutuba hafi nyine yego ntimuzabe nk'abanyamakuru mwitangazamakuru waje mitiko ryinshi comedy ho turacyameze neza akubira na comedy nawe wayimba turatuntu kajya avuga ati mwabyana mwe bite byaye akajya avuga ati we Patino urabyibuka baduhuza wowe Patino wacana Uganda wacana okay Mitsutsu rero sasa nagira ngo ugire ubutumwa cyangwa se imva mutima ugiye kumbwira Nyakso bitarukanye nabira wanditse umumpera ubutumwa ubundi mbabwire agakirigishwa dusoza ikiganiro ari ikigamane so umusaza rero cyo nambwa gitandukanye n'ibyo biratwari turiho nuko namubwira ngo ineza ufite mu mutima wawe wayikomeza wayikomeza ntago ari njyewe njyenyine yafashije mwagiye mubona ibiganiro byinshi by'abaji bagiye bakora yagiye afasha ntago ari njyewe njyenyine yakomeza Gebra nawe urimo Gebra wetse kuri kiganiro twakomeje urumva so rero nta nubwo nageno namubwiye ngo komeza inzira watangiye wicika intege yo gufasha abantu wahisemo neza wahisemo neza Nyagasani muri ineza uzayisanga imbere so ndumva aricyo kintu ngewe namubwira kandi ikindi kintu nashimira buriya nubwo yabikoze ntabwo nagenda nashimiye Petit Frere we buriya ngenda nashimira n'abantu benshi harimo Petit Frere we harimo Bakira harimo ni benshi nyine n'abantu benshi umuntu nyine yagenda ashimira so ntabwo nubwo nagenda ntavuze kuri Rujamafone ntabwo turagera ku mwanya wo kwamamaza kakundira iminota ndagira ngo nsubize iyo mikoro uwitwa Nyakso ari ijambo nshaka kugira ngo ansubiriremo mumere mikrofone buretse Rujama kandi yavuze ko ari umwuzukuru ntago mwanga yego ratambwira ndagira ngo mvugire no jambo mbe mwabagabo mwe aho bahababoheye iki sikuze kwandi kuvugire narivuze baraza kutubwira muri comment nibyo mwana ntabwo nakibeshye so nta muntu wagutumye nta bakire we ugira kuko nanjye ngiye mba mfite umukire nka Rujama we nta mukire ugira shangiye umukire se ubusi ngewe nta muntu ugutumye oya nta wundi ubwo mwabakire mwe muri kuri kino kiganiro niba mudashaka gukoresha zira mbuga za Nyagisomo hano uburyo zira active ubwo sinzi ahantu muri zira active so Mitsu ngaho twagiye korera amafaranga nka surprise ari muzi ko mwambaye se so ni Rujamafone shop nkuko mubibona Rujamafone shop uramutse umukeneye ibyo akora byo twarabibabwiye hari n'igihe tuzajya twikate ntitunabivuge ahubwo tukaza tubabwira nimero tubibutsa nimero 078 19 gatatu reka mbabwire ngo niba ubona telefone Mitsutsu afite zigurirwa kwa Rujama kiriya gitagangurirwa nta handi wagisanga bari gukibona abantu babona sikoropiyo baba bayizi kandi twagiye tumuvuga kenshi nawe buriya ari igihe umuntu managira akavuga ati ibintu byo kumvuga tukagenda tubigabanya gake gake Rujamafone shop rero akorera hara mu mujyi ka Free Zone acuruza ama accessoires yose atandukanye harimo nka telefone noneho na 16 zaje babonye ko postinze umuntu ukeneye 16 nta handi ni kwa Rujama ama original 078 karindwi 37 siko bimeze 37 54 88
7 3 5 4 Magara Rujama akuzanira 16 aba ari we muntu wa mbere wifunukoye munyamugendana n'ibigezweho ubu nanjye higi yari 15 Pro Max abandi bakire ntago barishyura cyangwa hari abandi bakire nabo ufite abandi bakire sha Wari iminsi nanjye nafashe imyanzuro nabo abantu hari abakire bose ese nayaji yasana niba ari energy drink ariko reka nkubwize ukuri sana energy drink igomba kuza imbere y'ibindi byose ahubwo nibagiwe kuyizana nagazi uri kumva ariko reka mbabwire ngo sana energy drink niyo energy yo isigaye hano mu Rwanda ushobora gukoresha ndabeshya ushobora gukoresha ukagubwa neza mu kazi kawe ndetse akazi kawe ukagakora neza nta ngingimira sana energy drink abantu bashaka kuyibona cyangwa batarayibona bajye ku ma platform yanjye bakwandikire wahuze n'umukire ikiri kana none ngo niyo uguze byinshi baragutwaza ariko hagati aho ngaho hari ibintu bita amagorane ndagira ngo mvugire ngo imbogo y'umwami irimo irarisha imbere y'ingoro y'umwami imbogo y'umwami irimo irarisha imbere y'ingoro y'umwami bivuge wihuta imbogo y'umwami reka mbikubwire naze kwituze subiramo imbogo y'umwami irimo irarisha imbere y'ingoro y'umwami iryo jambo nawe rero irimo irarisha imboga wasubiyemo n'ibyo nkubwiye rero ndabisubiramo nk'uko ubisubiyemo bivuge wihuta kugira ngo nanjye mbone ko nemere ko bishoboka ko nabivuga nihuta kugira ngo nemere ko none se ikibazo ni iki ni ukuba wumvisha ibyo ugomba kuvuga cyangwa ikibazo ni ukudashaka kubivuga okay ngaho bisubiremo imbogo y'umwami iri kurisha imbere y'ingoro iri kurisha imboga imbere y'ingoro y'umwami ngaho bivuge wihuta nawe bivuge yihuta mbone ko byashoboka kuko ntabwo bivuze so reka tubashimire cyane tubibutse yuko imbogo y'umwami kurisha imboga imbere y'ingoro y'umwami witwa Vita Style mu gakinjiro kagisozi yakora ibijya nakurabuye ma wagiye subiramo imbogo ngiye kuvuga imbogo imbogo y'umwami iri kurisha imboga imbere y'ingoro y'umwami ese muratize ikintu hano nagiyembo ntagiyembo turamuha akaji kasa reka mbashimire cyane rero mbibutse yuko ushaka ibikoresho byo mu mbaho ushobora kugera kuri Vita Style mu gakinjiro uwo ngo nawe ushobora kumwarikira ku mbuga ze nkoranyambaga akorera ibikoresho byose ibitandi byose bijyanye n'imbaho ikindi witwa Hegen Design akoramo Ararume Ikagugu ushobora naho kwagera ubundi agakora ibijyanye n'umwenda umwambaro bibutsa yuko urukiko rurimo kugenda rutambuka ku rukiko rw'ibanze bamugomba kujya gute kurukurikirana ikindi turi kumwe n'uwitwa Gebra kuri kamera niba muntu ushaka amashusho akeye urumva mbese ni wa muntu ufata umugeni akamugira nka Bukira Mariya ikindi abantu mwifuza kugaragaza impano zanyu bana kuzizamura kuzigaragaza kugira ngo abantu bafite kuzifasha bazifasha hakiri kare ukomeze mukurikirane imbuga za Mjutsu Comedy zose mu mpera z'ukwezi kwa 10 impano zose turimo kugira gute kuzigaragaza abazakorerwa indirimbo hari urwenya ababyina abadi bavuza induru ingoma aba DJ bana reka ba disque bana munyandikire kuri 0788 19 kumamagara byo ntibirimo abandi bantu bashaka ko tubaha ibiganiro hano ariko bafite icyo kuvuga nimero ni 07882556 nge mbacakara none ko iyo nimero ushobora kwandikirwa kuri WhatsApp ariko ndi inshuti y'aba boss niba utari umu boss kwirwa unyandikira 0 yawe urayifite reka tubashimire cyane